Kandi kuri ku butumwa bwiza bitubuza kugusaba mu mitima yacu kandi abashinze ingo zimaze iminsi turagusaba kugira ngo utari kongera kuzivugurura bundi bushya tugiranye isano nawe abarushinze uyu munsi mwene data na mushiki wacu tubasaba imigisha wahaye urugo rwa Aburahamu kugira ngo babe bafatanyijwe nawe ikiganza cyawe kitagira undi ugikoreye ari cyo kibahuza kugira ngo uko uzahamagara itorero ryawe ritashye abana bawe bafatanye uyu munsi abavandimwe n'inshuti bemeye gusiga ibya imirimo yabo bakaza kwizihiza ubukwe uzaduhe guhurizwa muri Kanani yo mu ijuru gahunda zose z'ubukwe zikomeje ziri imbere yacu zigengwe nawe Yesu mwiza akomeze kutubera umuyobozi Mwuka tubera umujyanama duduhe guca bugufi kugira ngo tukwemerere dushake wari ibyo dukora nawe bizatuma duhe mu bugingo tubisabye twizeye ko twumvise biduhera ubuntu mu izina rya Yesu ndagira ngo abo bantu babikore bihuse cyane buri muntu wese bamugezeho icyo ari bumwe ubwo rero reka kandi babivane n'iyo aho biri babisengeye umuhango w'ubukwe wa yemwe deni uganda mu yaragu umugore ba imana ubwayo niyo yatashye ubwo bukwe hari ibirori byiza ndabarahiye bakubana kandi bakanakundana bagahora birindi cyatandukanya muri byose bagira imana umuyobozi Yeah, I got it all.
se ni igihamya kidasubirwaho cy'urukundo rufite ireme ubwo Imana yemeye kubahuza mwembi nta kabuza birimo umugisha imiryango yanyu n'inshuti baranyuzwe uratsinze ku mugaragaro ariko ibi ni intangiriro y'ubuzima muzabwubakire kuri Yesu niwe cyuzuza Imana iguhaye ingabire y'igiciro aza guhindukira umugisha ibyishimo ndetse n'amahoro niwe cyuzuza Imana iguhaye ingabire y'igiciro Shimo ndetse n'amahoro Kandi ibi ni igishushanyo cy'ubukwe bw'ijuru turi hafi kuzataha Sazaba rumpe turabageni begupe ndabutuye abamarayika bazaba badukikije bambaye imyambaro yera we mugeni nawe mukwe tuzatahane ubwo bukwe butazashira Shimo ndetse n'amahoro Iwe cyuzuza Imana iguhaye Ingabire y'igiciro Aza guhindukira umugisha Shimo ndetse n'amahoro
bagabo n'abagore bagabo materia materia ubana n'abagore kandi gutaye imana izajibafasha mu ngorane zose igihe mukiriho ibarinde ububi ibarwanirire intambara zose muzahura nazo Amena ba ntabwo mwumvise ko bagihagaze hangaha reka nze nanyu nkuvuga cyane abo baravuze ati ni ba nyina wabo bavukana na mama wa Damaris kubw'ibyo baramukunda cyane ngo bamuzaniye impano Imana izabahe Amen Shimye Imana cyane uranezerewe cyane kuko Nyonzi Imana musaza wacu Imana muri mu musore bwe kishimiye ko nawe amushinga kandi icyo tubasabiye ni umugisha kugira ngo izabahe ubumwe izabahe n'amaherezo meza yo kuzabona ubugingo tanga impano aba rero nibashiki be ariko Nyonzi babereye umwana mwiza kubw'ibyo ngo bamuzane impano kandi Imana izamuhe kubyara umutima Thank you.
Amen, amen, amen. Bo. Gusa ntabwo ndi kujya nsubiramo cyane kuri kije uburyo babivuze abantu banyira senge wa Damaris ati kugwibye bakute Amen. Nimanye na. Musa musa bikora yate. Nishimye musa byishimo munsi biturenze. Ahantu ko twamye nuko twabisobanura biraturenze. Uza twabanga izina ry'Imana na kwikibaho. Amen. Uyu musore mubona ni muramu wacu niwe ubukiramwa amabu. Kishimye gutaho kuko bwe uyu munsi abantu kubona bakiba bacu natwe Imana twamuteguriye ukomeza urugo rwe. Imana imuhe umugisha kandi izamuhe kubyara umuntu w'umugabo kwa mugira rya Yesu. Amen. Ntabwo nsubiramo. Shirijwe hejuru. Urakoze. Dushimye Imana cyane. Dushimye Imana ishoje ya gahunda. Twateganyije turi abana b'abantu. Imana ishoje Imana yadusohoreje. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Amen. Twategereje uko abana bacu basohoye. Damarise ni umukazi wacu. Turamukunda cyane. Yatubere umwana mwiza. Ntabwo yanyuze mu nzira zo hirya. Ahubwo yabyutse yanyuze imbere y'ijambo ry'Imana. Turabireba. Kumwe tuge mu izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Tumuhaye kado tuzamura kumusura kandi tuzamukunda. Tumwifurije umugisha y'Imana. Azagira urugo rwiza. Amen. Ubu ndiba mwumvishije ntabwo mwumvishije bo muri baramuka fotoye aha aba rero ni baramukazi ba Damaris ngo baramukunze ariko akoresha ijambo ngo ntabwo aciye mu nzira zo hirya na Damaris mureba noneho aba bango ni ariko mwese ntabwo ndabona mwese hariho abaruta bavuze ko ari bakurube birashoboka kandi ko baba bakurube ni byiza ni bakurube ngo baramukunda cyane kubw'ibyo ngo bamuteguriye impano kandi ngo Imana izamuhe kubyara abahungu n'abakobwa Imana ibagirire neza Sinifirije uruhire bazagira iterambere bazabyare bazaheke murakoze cyane murakoze makanya navuze nti ngiye nitwa Rwoga Silasi nkaba umukuru wa Niyonzima ndi imfura muze akaba umuhererezi nkaba rero muri umwanya nshima Imana cyane kubera ko yemeye kandi Niyonzima ubushobozi bwo kumufasha we uyu munsi abize abashinze urugo rero kubashikira nanjye n'umuryango wanjye tubahaye na muramuzi nuko nuko kora hano ariko urakoze akagirika turashimye Imana kandi benshi Imana ko na mikoro ibonetse wenda gafishe kugabanya namba kubwira ariko ni ukuri nshimye Imana kuriya Niyonzima inshuti yanjye inshuti yanjye ndakeka mu myaka yewe n'ikigabane yayirangije n'inshuti yanjye akiga segonderi Niyonzima ari inshuti yanjye noneho kwa kundi abasaza bamenyana mbere Niyonzima namenyanye nawe mbere yuko menyana na Muzehe ariko anyeretse na Muzehe Niyonzima na Muzehe ari inshuti yanjye Niyonzima rero wabaye inshuti uri umwana uri umusore
burya rimwe na rimwe yutsuditse n'umusore hari igihe yatamo ariko nshimye Imana ko ubu ngubu abaye umugabo ufite inka yikuzira guhinduka yitwa Mfunyana ni ukuri iyo nyana ndayirwaye nubona ukiranutse neza ufite akanya uzazuye nuyitamo muri Congo nzayigura nuyitamo mu Rwanda aho hose inyana yawe yahagaze je nitwa Habari Ntacyo Gabriel uyu mwana Niyonzima iseni data wacu yitwa Paul niwe yari yakira ngo wanga Paul wampaye ni data wacu mama na nyina nabo nkurikirana kandi abasaza bose bicaye aha ngaha ari mama wacu ari mama ari data na data wacu bose barahangaha uyu mwana rero rwego rwo kumushyigikira tujyana muri Congo namara guhuguka Silas tuzajyana nyimwereke urakoze je nitwa Jean-Pierre Rongo ndasara Niyonzima uyu natamani si nubwo ntari muzi ariko Niyonzima ni inshuti mudamu wanjye urakurikiye kubwo gushyigikira rero urwo rugo rwabo ko batakiri babiri babaye imwe nanjye mfite inyana ndayibahaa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 a
Yeah.
Thank you.
Cause
Yeah.